Haleluya. Haleluya. Ndanezerewe cyane kuba hano kandi nshimira Imana ko yabagiriye neza ikabaha uyu musozi. Iki cyane rero nicyo mugisha njya mbakurikirana online ari hano ndagukurikirana service yanyu. Ndashimira Imana kubwa Apotre kuba mwaradutumiye hano muri uno mugisha. Twafite gahunda yo kuzaza mu minsi migezi bigenda bihinduka ariko kuba Imana yadushoboje kuba hano no kuri umugisha udasanzwe. Murakoze kazaba ari ibibazo hano dufatanye hanyuma turirimbira Imana. Nindushaka kugira ubwiza ukeneye icyubahiro ngaho nagende abishakishe gukora ibyiza ubudashobora wendize ku maso y'abantu kuko ngabo ntibamukunda ahubwo biteye ku izina mwiza kuko ndi Imana yamuremye. Nindushaka kugira ubwiza ukeneye icyubahiro ngaho nagende abishakishe gukora ibyiza ubudashobora wendite ku maso
benshi babaye cyane ko batabonetse ariko tuzazana bose hano amaze
urakoze abaririmbyi. Data ugize neza, tuguhaye icyubahiro. Gitare mu izina rya Yesu, imbaraga zacu n'agaciro kacu, Mugabe w'amahanga nyiribihe, warakoze gutanga iyi mpano. Birabangabana n'umwana Uwiteka atanga, none ngo yarakuze abaye umugisha w'itorero rya Kristo, abaye umugisha w'amahanga kubw'impano imurimo wamuhaye. Wishurirwa izi ndirimbo ngo zifasha abari mu isi. Igihe cye niki, tumurindishije ukuboko gukomeye kwisumba byose, tumutwikirije amaraso ya Kristo akomeye, ntagaterwe n'ibitera abandi baririmbyi, ntagahure n'imiyaga yahuye n'abandi baririmbyi, ntagahutazwe n'isi iyo ari yo yose. Umuha imbaraga z'ibirisi, umuha imbaraga z'ikirenga zituma anyura mu birere, umukoresha iby'ubutwari mu gihe cye. Mbonye tumutuye Uwiteka nyiribihe, ntukabure kumwagura, ntukabure kumukomeza. Lela forega. Igihe ni iki Kristo, waramwitorera uramuhamagara. Si umuhanga rusha abandi, si uburanga, si ibindi. Iyi ni ineza yawe, kugira gusa uzagira guhembura mu isi. Umuhinduye umugende w'umugisha, abaye isoko kuri benshi, kuko wabwiye abaramu uzakugira umugisha. Reka ube none n'ibihe byose. Tumutwikirije amaraso ya Yesu, intoki ziwe nizicuranga imitima y'abantu ize yumva Imana ihayihinda. Ururimi rwe niruririmba, amahanga yumva ijwi ryo mu mutima. Abarwayi bakire, impumyi zihumuke, ibitangaza bitangire gukurikira ibyo akora n'ibyo wamubitsemo. Tugukomera amashyi kumushigikiye kuba Yesu. Amen. Amen. Amen.